Urupfu rwa Rwabugiri mu 1895. Rwabugiri amaze gutabaruka inkore yateye i Bunyabungo ku nshundura ya 4 abitewe n'uko yumvise ko Rutaganda rwa Byaterana umwami wo mu Bunyabungo yongeye kubyutsa umutwe akigarurira igihugu cyabo avuye mu buhungiro kwa Katabirurwa mu Bishugi hakurya ya Rusizi, aho Rwabugiri yari yateye agira ngo amufate akamubura, bagafata nyina Mugeni bakamwica na Katabirurwa akabigwamo. Rutaganda uwo yumvise ko Rwabugiri yateye mu nkore arahunguka maze yisubiza igihugu cyabo, dore ko Rwabugiri yari yakivuyemo atagihinduye bihagije. Aho amenyeye iyo nkuru yongera guterayo, ubwo yari igihogwe ho muri Nyamabuye ku Gitarama. Yarahavuye agenda igitaraganya ahuruza ingabo nyinshi, ajyana nazo izindi zigenda zimukurikiye. Akomeza urwo rugendo rw'ikubagahu yerekeje ku Ibinja, icyo kirwa aba ari cyo yomokeraho. Ingabo ze zigandika ku Rusasamiheto. Ageze ku Ibinja ahafatirwa n'indwara batazi. Babonye ameze nabi ateshangwa mu bintu bitagira uburyo, bamugarura mu Rwanda. Bamugeza iwe i Nyamasheke ariko yishagariye mu Kivu. Bica abasare bo kwijwi bamwambukije. Baba barabahoye ko bene wabo ari bo baba baramuroze, kuko ababonye imifatirwe ye bahamyaga ko yarozwe, kandi abo ku Ibinja ni nabo bihutiye kubikira ingabo za Rwabugiri zari ku Rusasamiheto, baterega nimwigendere mujyi wanyu shobuja yapfuye. Cyangwa se baba barazize ko bumvaga ibyo yavugaga asamba, bakanga ko bazabiganirira bene wabo. Yatanze ari mu kwezi kwa Nzeri mu 1895. Atabazwa ni ukuvuga ahambwa i Rutare rwa Bijunde na Nyansenge ahitwa Imunanira, ni naho bari barahambye sekuruza Bazinabe Kigeli Ndabarasa. Icyo gitero cya 4 cy'i Bunyabungo cyapfubye burundu, nicyo sozo ry'ibitero bye 15. Nuko Shabutwa wari wakijijwe n'ubunyamusozi bwe yumvise ko shebuja atanze, nawe yiroha mu Kivu aramwiyahurira. Bamwe bavuga ko Rwabugiri azize Ntare, abandi benshi bakavuga ko azize umuzimu wa Nyirasenge Nyabibungo, ngo wapfuye amushinze umuhungu we Gakwene ka Rwakunda w'umuzigaba w'umurenzi. Nyabibungo yamara gupfa, Rwabugiri agatangisha Gakwene imandwa zikaba arizo zimwica.